Am ghidat ca acolo. Cam o ghede. Oare ce se reproducere? De cine? Păi tu mai sunt care zi saha. Wow. Oare sunt campion? Zi mai rău mai să mergi. Ce am? Acu să oare sunt campion? Da. Bucă în ce n-au, ei? Bucă în ce n-au. Acu să fac chiar. Are de uiză din picea. Acu să fac. Gădă, de ce mergi cu ne? Ce am? Vă unghiți, vă unghiți, zice la nu ca ani nișe. Mă, nihanga ne basă, zisem la... Ocuri cu imana, fă cucuri cu au cu imana, sura cu zan. O să mă, bre, păcup, o să cucur, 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 o No. Sunt bani uriam un orgiengo, cu curapa gogo, gubudiri, cand e gubrambera, dar e necan, un ciacana cu gumul. Cam ok, cam ok. Nu, birjo yirabyishira amazi ubuzi yishira amazi amwe uyishira kamubwire niyo sume andaje gushishaje aho hasa burayifu kuno kuri ku imana ngo mwizo kuri reka nkwere kuri no hako nani miyaro akira eba no kuri ku imana eba hano anyicari rere abantu bose wancije rere abantu bose batubonye nyine parka tukumvikana ariko yarumvikana nawe numvikana nawe sikora ari ushaka ko tukumvikana korano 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 ushaka ko tukumvikana bitari shimi Vreți, dacă e. Trebuie să cură una bună pianță. Acum că mă vizi cu un cor nabri că mere. În jurul tău, ui, nu cred, nu că n-ai nasins, nu că n-au, dar și de mine, nu vreau să te obgândi. N-ai nasins, o abonie cu șobașura cu abani, acum că mă vizi cu un cor. N-a fost, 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 Kamu kuzu kuri, jauh ni cerita mimi aga, jauh ni dah umbas, umbas, jauh ni naga pusha, umbas, naga pusha mukuru anje, umba, naga pusha ni nama mama anje, mukuri ku imana, jauh, nak kubeh senggol makusa, nak kuisun, pas, baru mimi enda ni ngoi tu, jenda kujah pas ni asyik faham faham jenu kuri zaga rukan yesus, kan mukuri ku imana, kuri imana angkut setan. Cucu, jangan ngara sita nabo nkorera iyo mandi uko. Gira vuba vuba gira vuba. Uko ngiye namishije kafitanye nawe. Gisoro kubyanda. Nukane siseme we. Za nawe tubiye ko nubangana. Urabizi. Kwasa maya gaye. Umva none siseme na maya mfite. Gira vuba vuba uko. Bitari byo. Ndakwiyereka. Kandi dukwiye kubiga cyane imikino. Kunyereka se byari birimo na byo. Nyine kunyereka nawe urabyumva bivugitse nabi. Se uko ntabona ko nabantu bari gucana. Aso aritsenda nkagarara yenda tukabivugara duhagarara nyenda ukama n'imyenda yenda ntabwo ukika ute ko nabonye mfite imbaraga gye urabona mfite imbaraga zo kurwana nawe ntabwo nyewe mfite imbaraga zo kurwana n'inshinzi oya nako isi nshinzi mwe kumushinzi aho bera mbukare kwaki kumushinzi no wabuga ushinzi ako lego ako ariko Nu, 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 nu
ntabwo ari nyene ukuri ku Imana reka nkwerekere ka mubizi ikibumbano na kibumbano na gifunga akoze umupamba bare rwose n'ukuri ku Imana hey ukuri ku Imana nkwere uno bigiremi abacu ngore ariko nanga nkwereka mu kuri ku Imana maze mfasha n'impfubyi ndiba nara bakubwiye ko ngiye mfite ikigo gifasha impfubyi niko bakubwiye impfubyi ndiba uzabana impfubyi muri kino kigali kuno mangara muri kigali abazi impfubyi mana yanjye ko wabuze gufasha wafashije abantu benshi koko mana yanjye wafashije koko umva nkubwire giravu uri kurinda afite ibintu byinshi byo gukora Subundi me, lukumu kumu vitravie shoshakit. Ashaka se konande mwe mesas se vie. Mani waba ikis. Vie ani chaya na was. Sha, vie, lika unin draka li vie. Sha, vie wada rabo di joku u pagana gukura mani mwe to nimienda. Wawa ena go uzu ye, deba, wichaye. Hasi kandi jewe, dungana, wimana deba, wawa deba di kudeba. Kuvie kubana nawe subundi muko kwiri gukubita uvie wanje uramushaka yeye cha twambire nkweto ico mekere umudina nakija eh we shira hasi ngombe kimufata iki ngabugire nawe nagufatanye ni ngo niso ngombe waranabyaye kumbi cyakoze umugore wafite ibibazo ibase no ufite umugore n'ubu bugamba n'ufite uko nawe yambika mane ngese nakora ku mwete zawe se na utari kwifacha no kombe uva we kuniza basari kugenda wa nawe nyine nawe nagariye ne cyangwa imbwa n'umuntu utabana nigize zina sirenge no mukobwa utagera ngo umukobwa no mukobwa we biramenyana urongera kumukora uraza kumbana neza aka ko nakumi none se n'umwana wawe akabana bose yawe akibye nago bindeba niba iki cyabo byo ntago bindeba icyo nshaka n'ukukora hano gira vavu eh akumani nawe ko reka nkubwire nkubwire nagaruka mukunzu uyu nguyu se uko mva mukora iki uyu nguyu uwo urashakira amafaranga mu kiraro wowe amafaranga nago bayashakira mu kiraro bayashakira muri banki ubwo we ipowere ufate nyine umukubite imyenda yicomokere ureke kwiteza abantu kureba n'abantu bakuru hase mpari umukobwa mwiza nkawe wicuzengerezi uri kurwana n'iki gikara sha nawe rero ndikubona natsa ndikukugira inama mama nziza nziza cyane pe ukubite imyenda nyine nayabona nyine nzayamukwibira yaguhereza ari iribi se ukuri kw'imana reka mubwize uko ibi nari kuvuga ukuri kw'imana nakubeshe amafaranga ni ukuri kw'imana umwana ari kuba njyewe ni ukuri kw'imana nyabonye amafaranga ni ukuri kw'imana yayiba ni ukuri kw'imana yakakuzane kanabikubwiwe ni ukuri reba ukuntu abantu bose babishungereye uzi n'ikindi iyo ndirimbo yihindura yo kuvuga ngo kwihangana nayirandura ahubwo wowe kira vuba vuba kandi bitari byo ako n'undi nakwihangana kuko umwanya magazi wangaze byose nakomeza gukora ntabwo ubizi iyo uza kuba ubizi arwamaya gira vuba vuba kandi akamubwira akagabo ushobora kuri kuri ibizima kamubwira kamubwira wowe ariko papa nende kubona bino bintu n'abakobwa ari kwikoresha kubona bitameze neza ubwo reka nzamuka hano heruguru mbere kutuntu nikorera yego boss wihangane gato ntabwo nari nakumvishe gusa ariko reka tugashaka imbwa kugira ngo ugeze unyibutsa yuko nkwiye kuza kugufungura turashaka indi mbwa se hari indi mbwa ikurenze